Iyi miryango y'abasigajwe nyuma n'amateka yaturwe muri aka gace kurubira tabaza ivuga ko amazi bubakiwe imbere y'abasaziyeho akaba yaratangiye guhirima andi nayo bivugwa ko yubatswe vuba akaba arimo gusenyuka atamaze kabiri kubera ko ngo yubatswe nabi kandi kumanegeka ibi byose bikaba birimo gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Nimba ari abubatsi bazubatse nabi ntaho twabimenya, none siko yihomboye imvura yaraguye ibihombo tora turenganyaga n'ukuri n'umunamwe mubirebe. Nimba ari ahantu habibubatsaga amazu ubu kiyomboye gucya ndamubwira mu buvugizi umuntu banamukura naho noya ahantu nta rubuto bundaga amazu gose bubatse hano bagubatse nabi ibyo batuzizaga ntonamenye itifu we arayizi inzu n'abamudugudu bose barayizi na gitifu wa kumurenga arayizi nta wutayizi inzu kugira ngo yinjiriwe kumbirima urere izi nzu rero njye navugishije abayobozi ati kuki muri kudutuza ahantu hameze gutya biterwa n'iki ubu ziranzu zahiremye hariya zahiremye ku mpamvu z'ikindi ari mu manegeka bimaze kuriduka hasize amezi abiri nta kintu bigeze bakora kandi reba hano ni mu mbuga afite abana barazaga bagakinira hano uri kubona aho cyahengamye reba ngaha turi kukashi kukana muniko mwana wa dada. Aba basigajwe nyuma n'amateka barasaba inzego z'ubuyobozi ko zabatabara kugira ngo bave mu kaga baterwa n'amazi ashaje. Bamwe muri bo bamaze igihe batuyemo akaba yaratangiye guhirima andi nayo yubatswe vuba akaba yaratangiye gusadagurika kubera ko ari ku manegeka. Nikwifuza kugira ngo nanje abantu bakiremere neza nk'abandi nanti puritaziraho uri kunyagira ikintu ndi kubona cyakorwa perezida Paul Kagame yagira ute yatubera intumwa yo gutuma abayobozi akuriye bari hasi bakadukorera ubuvugizi bwatuma tubona akarima washyiramo inzu ukabona naho wahengeka iki akarima k'igikoni ugashyiraho utuboga n'udutungo mbega tugufiriye kubera ko wenda inka zo ziba zikomeye kuzibonera ubutaka birakomeye. Ubu noneho ubwo tukasaba kuko atufasha muri byose kugira ngo imbeho tutagira inzu. Ubuyobozi bw'umurenge wa Shingiro buravuga ko mu rwego rwo gukemura ibibazo by'abaturage badatuye neza kandi heza ngo hakozwe urutonde rwabo ku buryo bazagenda bubakirwa bahereye ku bababaye kurusha abandi. Iyi miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka nayo ngo ikaba iri kuri urwo rutonde. Uyu ni Bwana Ntiziryayo Juste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro. Icyo cyo kuba amazu ashaje no kuba wenda hari abo wasanze nyine ameze nabi cyane icyo turakizi kandi buriya nk'akarere k'amakuru hano ibyo nibyo bituraje ishinga habayeho kongera kubarura kugira ngo turebe abantu batuye mu mazu atameze neza kimwe n'uko ubu ngubu hari ingamba zo kugira ngo turebe uburyo ki hakozwe urutonde nabo bari mu rutonde twabashije gukora kimwe n'abandi banyarwanda bose hirya no hino ubu hari gukorwa gahunda y'uko abaturage bose bameze batyo gira icyo bakorerwa ubwo gahunda iriho ni ukugenda tureba nk'uko ubivuze abababaye kurusha abandi bose ubwo izo ngamba zose ziriho gutyo aho bishoboka kubakisha ibiti turabikora vuba aho bishoboka gukoresha amatafari ariko kandi nyine hagenda harebwa kurushaho abababaye kurusha abandi bose. Uretse kuba aba basigajwe inyuma n'amateka batujwe muri uyu murenge wa Shingiro bavuga ko bahangayikishijwe n'amazu y'abasaziyeho yatangiye guhirima andi muri yo akaba yarasadaguritse baranavuga ko kubera imiterere y'ayo mazu babamo bafite ubwoba k'iyimvura y'umuhindo itazabasiga amahoro. Gaston Nirembere, BTN TV. Mukamana Irene atangaza ko kuri ubu ari kuba mu cyahoze ari umusarane nyuma yo kubura aho yerekeza amaze kwirukanwa na musaza we mu nzu ya nyina nyuma y'aho yigaruriye kuri ubu uyu musarane akaba yarawusibye akaba ariho ari kubanamo n'abana be batanu. Ni hano ni mu musarane nabo bazanye inyundo kugira ngo bakureho amabati. Nshimye Imana ko umukecuru yahise ababwira yuko amabati yahawe n'umurenge bamwubakira wese ubwo niyo niko gaciro ngifite kari muri uyu musarane ndara ntakinze njyewe ndisabiranya kubaho Paul Kagame ko yampa ubufasha. Uba mu musarane? Ni mu musarane sarane noneho ikigeretseho 2016 mu kagari banyandikiye iki urwandiko rugaragaza yuko nabona aho kuba. Nise umusarane uracyakora bara utabye nanjye narengejeho kandi gataka ariko ngiyamamo ni muri wese yubakiwe umukecuru mbanamo n'abana batanu nanjye wa gatandatu nk'ubu nka nijoro bwo naraye mpagaze nuko ibinonko babivumbuye hano uwo muntu tugiye buhabaye inama hano mu kagari ka Rurira ibera ku kagari hari ikaramo tujyayo uno mukecuru atanga ikibazo cye none nanjye ndavuga ni nago mbyicarana kandi ndara muri wese
mukecuru nturakarengiye kwibariza ibyanjye narabajije gito ifumurange arasubiza ngo genda bagushyire mu nzu akomeza avuga ko yagerageje kwegera ubuyobozi ngafashwe kuko afite icyiciro cye cy'ubudehe akaba anafite akabanza gato agasaba umuganda n'ubufasha bwo kuba yashyirirwamo akazu akabanamo n'aba bana barabyanze ni nk'inshuro nyinshi ngiye nkwemereye ko nahungutse 2011 nta bufasha ndabona muri leta araho wigeze ubaza byageze hagati gitifu umurenge najyanye yibaruwa iyo nandikiwe n'umuyobozi w'umu w'akagari ka Ruriba uwo bitaga Godas ubu yavuyeho amabaruwa ndayafite hano amabaruwa ntegereje mpebye njya kwa gitifu w'akagari se giti kw'ibyo wankoreye koko nabuze agaciro kabyo nkore iki atuye yanjye ntugire icyo mbaza ati subira ku murenge ngiyeho mbura gitifu mbuza gitifu mbona umwe ngushinzwe imibereho myiza arambwira ngo ninjye kwandikisha mu mudugudu ngo barambwiye ngo ufite ikibaza ariko nubwo mfite ikibaza nta bushobozi ngira bwo kucyubaka njyewe ndasaba ubufasha bwaho kwibera hari akabanza ka metero 16 n'ahandi 12 banshyiriramo inzu rwose nawe se abo bana batanu kandi umwe azajya kuri undi wagemo abaturanyi nabo bavuga ko yagakwiriye kugira icyo afashwa akaba yakubakirwa ngo kuko ubuzima banyemo n'aba bana be batanu bumugoye kuri ubu ni hano muri we sabo ni hano yibera ngarara yica abana bakaryama waryama ubundi mu gitondo nka saa 12 turasaba ubuyobozi ko bamufasha afite ikibanza akubakirwa cyangwa se bakamufasha dore uko ameze uriya mama muba muri toilette abayeho nabi kandi urabona afite abana batoya nkuba imvura yarayijojobye barara bicaye bafite ubwoba nge ndumva ubuyobozi bwamufasha rwose bukaba bwamuha nk'ahantu ho kuba kuko ntiyifashije no kurya rya kuri mana mfasha nta mugabo afite nta n'akazi agira umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kigali yabwiye BTN TV ko bagiye gukurikirana iki kibazo hakarebwa icyafashwe uyu muryango icyo kibazo ntacyo nzi umuntu yakurikirana akareba ariko iyo hagaragaye umuntu nk'uwo ngo ufite icyo kibazo habanza tugasesengura ariko tukafatikanya tukareba aho yagombye kuba ari hameze neza reka mbanza gikurikirane hanyuma ariko nk'umunyarwanda uwo ari we wese tugomba kumwitaho kandi tukamufasha akabaho neza hirya no hino by'umwihariko umujyi wa Kigali akomeza kumvikana abaturage babayeho muri ubu buryo ahanini bijyanye no kubura amikoro abayobozi bakavuga ko bakora ibishoboka byose birimo no kuba bashobora kubafasha kugira ngo babohereze mu ntara aho baba bavuka ibitajya bitanga umuti urambye kuri aba bakavukire usanga nta butaka bafite n'imiryango yabo iri Kigali aha akaba ariho abaturage bahera bavuga ko hagashatswe icyajya gitanga umuti urambye kuri iki kibazo ibarushimwe biwe Kikeve Christia BTN TV i Kigali ni inzu yiganjemo ibitejo bifasha amabati ndetse n'agace kamwe kariho shitingi uyu Jeremy navuga ko yaryamye n'umwana w'imvura ikagwa ngo bibavira ku buryo barara bicaye kuko ngo batabona aho bikinga imvura bakaba bafite impungenge ko imvura nyinshi igiye kugwa muri iyi minsi ishobora gutuma inzu babamo ibagwaho cyangwa ni kudeye cyangwa nyinshi kiraka cy'amagara 5 cy'igihumbi nuko nta kindi kintu uje nyine iyi nzu niyo nuko imeze gutya yabaye nyine yashiduka nyine igiye kungwa nijoro nikanga nyine iri ku mirimo aho tu niyo imvura iguye nyine biba biri kuva nuko byuka nyine nkicara nk'umuyaga waza nkashiduka nyine igiye ku mirimo niteguye buti nuko kwitegura urupfu nawese ko mbura ahantu mu ngira umugabo yarantaye ntwite yujuje amezi 9 agiye 10 kimeze yenu nuko nyine iva ntisakaye nine bega ntinubatse nyine nta manegeka if mande hose iravana mba mfite ubwoba mbona itazansiga buri twona kuba ndi hanze nyine ngira ubwoba nkavuga ati se ngiye gucumbika nagiraho nkavuga ati se ubundi buri genza njya gucumbika Jeremy avuga ko iki kibazo yakijije ku buyobozi bw'akagari bukamusubiza ko nta bufasha buhari ngo icyo asaba ni uko yakorerwa ubuvugizi akubakirwa inzu nabiganirije hose duhagararanye nk'uko namusanga nk'aha ndamwegera ndamubwira ati subu ati ngiye mfite ikibazo ati inzu ndimo mbona igiye kungwa ati se muzaza kunyegura n'umwana inzu yamaze kutugwaho ari intumbi agiye kumubwira ngo ntabwo ngo yarazi ko inzu yanjye ngo ari amakuru ngo n'ubufasha ngo muri leta ngo bwarashize abari ukambwira gusa nyine buri uko mbigenza akifuza ubufasha ndashaka ko ubufasha nyine bantera inkunga nyine yo kubaka bakamvana mu manegeka umunyamu
umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kigenyi Nyiraneza Annonciata avuga ko Jeremy atari ku rutonde rw'abazafashwa gusa ngo bazakomeza umukorero buvugize ubwo ngo twebwe mu rutonde dufite rw'abantu bafite inzu bireye kanyakatsi ntabwo tumufiteho ubwo twari dutegereje ko uyu muri ingengo y'imari niba njya kudusaba kongera kubarura abandi bafite ibibazo nawe twamushyiraho ariko ubu ngubu ntabwo tumufite ku rutonde kandi nta ntabwo twamwubakira dufite n'abandi bafite ibikanka bidasakaye ntabwo ariho bihutirwa ku buryo twahita tumuhera hari n'abari kunyagirwa kandi bo bafite n'ibikanka bitarabona amabati tugikorera ubuvugizi urumva nawe tugomba kumukorera ubuvugizi ariko ntabwo yihutirwa cyane kurenza abandi agomba kwihangana kamera siko nanjye ko ntabije ngira ako kagari ndakora muri bije y'akagari ngo mwubakire ni ugukora ubuvugizi nyine nk'ibisanzwe ariko kuvuga ngo turamwubakira none aha ntabwo twabyemeza ngo tubishobore akimana akazi imvura ihise agomba gutegereza none siko nawe nta bushobozi afite ngo ahite yisakarira cyangwa yiyubakira akimana Ernest BTN TV igihe cyo mu karere ka Rusizi.